nabyita icyaha kuko kwambara kuriya ntago nta mubyeyi ngira ngo wabyishimira cyangwa igihugu ngo kibyishimire none si ibya ikibazo kw'ikiri gatana mwirukana nka mushyirahe tandukanya iki gihe turimo n'icyo gihe iki gihe turimo hari imyenda emwe nuwambara kuriya ntago aba yabuze umwenda yambara uhishe imyanya ye igiseke yo gipfundikiye ntushobora kumenya ikiri imbere gitera amatseko nawe rero iyo wambaye niyo waba uri umunyabwenge niyo waba utarize cyangwa utarize nta wabimenye ariko niyo umuntu akubonye wambaye kuriya hari haraha kuganisha nizere ko ahuri umeze neza nimba utameze neza turakwifuriza kugubwa neza cyane nababajije ngo umutumirwa uyu munsi dufite ninde hagire umuntu duhamagara kuri telefone cyangwa ku bantu mudukurikiye mumpamagare kuri telefone mutubwire ngo umutumirwa ni uyu nguyu mu gihe batara mubereka se cyangwa ariko banze berekane nk'imyambaro yambaye berekane imyambaro yambaye gusa bamaze gufora ngo ninde berekane nk'imyambaro yambaye none ese urabayihishe berekane hagati n'intoki ze gusa umenye ngo ninde bahita batubwira ngo uyu muntu ninde twicaranye cyangwa uyu muntu twakiriye ninde ndabona nyine bashyizeho agahosho ka ninde muntu twakiriye kari hagati buriya akavuga umuntu uwo ari we uyu muntu baraza kutubwira ngo ninde twakiriye ni umumama abantu benshi bamaze kumenyera oya ariko ugarukiyeho fata ayo mazi gatoya fata ayo mazi amazi yawe uyafate hari ukuntu umuntu afata amazi cyangwa se afata ikintu bakamenya ngo umuntu hari ukuntu intoki ze zijyana ayo mazi uyafate reka mfate aya ngayo nawe nafate aho ngayo urcyo aranayanyweye cyane muraza kutubwira ngo uyu muntu ninde ku bantu mudukurikiranye kuri Yongo TV agira umuhamagara aka kanya umuntu wa mbere atubwire ngo uyu muntu namumenye ni uyu nguyu ubundi nurangiza reka dushyireho igihembo umuntu uri buze kutubwira ngo uyu muntu twatumiye ni uyu nguyu ushyira angahe ushyira amafaranga angahe n'imvura yaguye turamugurira isukari reka tumugure isukari anyweshe icyayi ntabwo ni 500 500 rero nimutubwire ngo ninde ariko amaseka yambwishe ukuntu ari guseka abantu bari bwumirwe kabisa bari bwumirwe cyane ariko ni umuntu abantu benshi bakunda ni umuntu bamenyereye hano mu Rwanda ni umusitari ni umubyeyi wa bose ndabona habuze umuntu n'umwe umpamagara reka mubabwire bamwita mama Anike muri Stimedi ni umubyeyi twese dukunda ni umumama abantu benshi mwagiye mukunda mwagiye mukurikirana filimi ze nyinshi cyane yagiye agaragaramo ni umumama wambaye neza ni umumama wiyubaha ni umumama utanga inama zigiye zitandukanye mu rubyiruko ndetse ariko ngenda namufana by the way ndo umufana we ndanamukunda cyane mama ni reka tuguhe ikaze kuri Yongo TV murakoze cyane umeze neza ndaho ndakomeye ndashima imana yego ubwo zigenda tujya kumufanira 2014 hari ya filime intarengure yasohotse ryari intarengure icyo gihe niwe yatangiye kumufana ubara imyaka ishize imyaka irenga 8 wenda kugira ngo abantu baze kumva mama Anike avuga gake ndaza kumusaba yiyegereze mikoro mo gakeya kugira ngo noneho abantu baze no kumva n'ijwi ryiwe kuko abantu baba bamukunda ni benshi hanze hari hameze gute hanze imana yacoguje ubushyuhe haguye akavura haza akayaga ariko bitari bibende bya bindi byatitiza umuntu mbese biri mwayene rero ndagira ngo wibwire abantu bakurikiranye Yongo TV muri aka kanya ndetse n'ikiganiro The Vibe ubundi tukubaze ibibazo natwe dufite amatsiko icyo bita kwanzika mumbaze kereka icyo mumbaza wenda ntari navuka ariko mu gihe nari ndiho nzi ubwenge icyo mumbaza nagisubiza rero turagira ngo wibwire abantu badukurikiranye aka kanya muri aya masaha mu kiganiro The Vibe ni nawe mutumirwa wa mbere twakiriye muri iki kiganiro ni wowe mfura yacu buriya hari ikintu bavuga ese buriya turi imfura cyangwa turi abuzukuru turi abuzukuru
turabuzwa ariko hano muri Yongwe TV turi imfura turi imfura ako hari kintu bavuga buriya ikiganiro nk'iki ngicyo gitangira hano hanga ubugomba kuza mu byeyi wawe akagiha umugisha akagusenderezaho wo dukinja mu kiganiro usize amavuta n'umugisha yo gusendereje yego niyo babutwakira mu byeyi wacu kugira ngo umugisha wuduhe ingabire zose za Roho Mutagatifu azidusenderezeho ingabire rero za Roho Mutagatifu azidusenderezeho mama Nike mama Nike amazina ye yiswe n'ababyeyi ataramazina mama Nike na yaye amazina y'ababyeyi ni mukakamanzi mwene Kalisa rero nkaba nubatse nujukurushi nibyo ndumva ari ibyo nkaba ntuye mu mujyi wa Kigali ahazwi kuva kera ngirango yisikiremwa Nyamirambo nawe wavukiye Nyamirambo wasanga yo mugitego kera bakwitaga umwana w'Inyamirambo kuri 40 kera abana turi mu kigero kimwe tujya tuvuga ati uri umwana w'Inyamijyosi ubu nawe uri umukecuru w'Inyamirambo umukecuru w'Inyamirambo bye byose burya uko biri Arakarimbo kavuga neza. Abacanye ku maso nta muntu wapfa kumweza. Ndagutuburira. Gereza iyo sakoshi cyangwa iyo telefone ndagutuburira ugire telefone ebyiri. Arakarimbo kavuga ngo 40 mumena 40 mumena ku biryo rwa muryanyo. Arakazi umusayisa akavuga. Nyine hari ibindi bivuga ngo 40 nuko ubyumva wenda wowe imyaka uhamaze ushobora kubuzi ahantu ijambo cyangwa izina Nyamirambo ryakomotse kugira ngo bahite Nyamirambo namye numva muri za 70 numva bahite Nyamirambo ariko ntabwo nigeze mbasha gusobanuza ngo menye usibye wenda ngo menye impamvu numva kwa mutwe ho ngo bahitira uwo mugabo witwa Mitwe nyine ngo witwa Mutwe ngo Mutwe numvaga bavuga ngo yari afite imitwe myinshi mbese yari azi kumenya gushakashaka mbese hari ahantu henshi bitirira abantu cyangwa ibintu ariko ntubona umwanya wo gusesengura ngo ujye kubaza ngo ni iyihe impamvu Yes rero ubundi mama Nike ni muntu ki watubwiye ko uri umubyeyi urushukuruje ubundi mu buzima busanzwe bwa mama Nike ni muntu ki ku buryo wenda abantu bashobora kuba bavuga ati uyu mama tujya duhura ariko naramenya ko ari uyu ngoyo mama Nike ubwo mama Nike ni izina ry'umukino wo muri filime ariko ubundi ni mukakamanzi ndo umubyeyi nyine nkuko nabibabwiye nkaba ndi umuntu usanzwe ukora imirimo isanzwe guhinga nuko ndi umuhinzikazi uri umuhinzikazi mu muryango w'iwanyu mu muryango cyangwa se mu bana muvukana mama Nike avuka mu kayi karere avuka mu muryango w'abana bangahe ese mu gisekuru hariho umuntu wigeze akina filimi cyangwa se wigeze aba n'umuhanzi runaka mvu umuryango wanjye rero mvuka mu bana 13 harya ubwatsi gato mama ni karame uvuga ngo 9 bamwita nyabyenda 10 nyacumi hari Tarisisi 11 bamwita hari na nyandwi tugatatu bamwita mama ni dukosore gato ubwo se na hari igihe biba birenze amwita se Teriseze Teriseze se uba kera Teriseze bamwita ne buriya nyine wabaga wabyaye warengeje irangamuntu abakera barabyaraga ku buryo irangamuntu irenga nuva ngo warenzaga abana 10 nyuma ubundi bajyaga bagenda abana 12 ubwo rero iyo babyaraga abo benshi nuko sinzi aho bamwandikaga ntabwo zi wowe uri umwana wa kangahe mu muryango ndi umwana wa 8 uri nyiraminani watunakubajije ati mu muryango wanyu hari umuhanzi wigeze avukamo wenda tuvuge ngo uyu nguyu aririmba indirimbo hari umuhanzi wenda wigeze avukamo yandika indirimbo runaka bikaba ariho ukora impano y'uyu munsi abantu benshi bamaze kukumenyamo yo gukina filime kera umuryango w'iwacu warangwaga n'ubutore
harimo intore zimwe zitoranyije zimwe zaherekezaga umwami iyo yabaga agiye mu mahanga. Nge nkeka ko ariho nabikomoye kuko ari data ari ba data wacu wabonaga ari abantu bishimye bahorana ikintu cyo mbese ikintu cyo kwishima. Wabunaje uje gusura umuryango wacu bakakwakiriza kukubyinira, abana bakajya hariya bakakubyinira, mbese ubu nanjye ndi mu bantu babyiniraga abashyitsi iyo babaga baje. Ubuze ku gacinya kadiho umva nkifite imbaraga nyine naragacinyaga byatari. Okay, emireka tumere nk'abavuye ku gihe cyashyize hama manike, tumere nk'abaje muri iki gihe turimo neza cyasanze turimo. Twe ni umubyeyi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, urabizi akenshi babaye ibiganiro mpaka by'ababyeyi cyangwa se byo kugira inama urubyiruko rutandukanye, abenshi bitabaza mama Nike cyangwa se bakitabaza Esperansiya. Niba ababyeyi dufite twitabaza mu bya showbiz, tubaza mama Nike ikintu iki ngiki. Haherutse gutangazwa ikintu kivuga ngo cyatangajwe na CIP Kabera, bavuga bati umukobwa w'umunyarwanda akwiye kwambara gutya, akwiye kwambara gutya, uzambara uku nguku tuzamufunga. Ese hagakwiye gusohoka itegeko rivuga ngo umukobwa akwiye kwambara uku nguku cyangwa se bwa burenganzira bw'umunyarwanda akazi kugira ngo yambare uko ashaka, cyangwa we imyambarire y'iki gihe abana b'ubu ubibona gute? Reka nsabe ku buhanga bw'ibyuma badushyiriyeho umwe mu ifoto twari turi kwibazaho, cyangwa se umwe mu bantu twari twibazaho kugira ngo abone icyo adusubiza. Uyu umwana w'umukobwa uri kubona ejo bundi yarari muri Kigali Arena, urabona iyi myambarire abana basigaye noneho bajya ahantu mu mbaga y'abantu, ahantu abantu bahuriye, urabona ukuntu Bike Arena ingana, nini cyane, nini ijyamo abantu 1,100, umuntu akazamo noneho yambaye gutya. Nkawe nk'umumama w'umustar w'icyitegererezo abantu tureberaho, iyi myambarire y'urubyiruko rw'iyi minsi urayivuga hiki? Ibyo byose iyi myambarire ntabwo ijyanye no kwemera kw'igihugu cyacu n'umuco w'igihugu cyacu. Abantu bakajyanye n'ibihe by'umuco w'igihugu cyabo. Rero icyo nagira inama urubyiruko, nabasaba ko batakwigana, ngo bajye babona umunyamahanga niba yambaye iyo sutiye yonyine mu muhanda ngo nabo bamwigane. Icyo nasaba urubyiruko rwacu ni rugendere ku muco w'igihugu cyacu, rugendere ku mabwiriza mbese y'igihugu cyacu. Nicyo nabagira inama, niyo nama nabaha. Kubane ejo harasohotse cyangwa se baratangaje mwe mu myanzuro cyangwa se mu bihano bazajya bafatira ku mwana uzajya ugaragara yambaye gutya cyangwa se yambaye mu imyenda idahesheje igihugu agaciro, reka bari ko mibara cyangwa itandukira umuco nyarwanda, ko azajyanwa cyangwa se akajyanwa mu nzererezi, wowe ubitekereza gute? Hafatwa izihe ngamba? Ibyo byose tugomba gukurikiza itegeko ubuyobozi bwacu bwashyizeho, tukarikurikiza cyane cyane ko iyo umwana akoze icyaha cyo nabyita icyaha, kuko kwambara kuriya ntago nta mubyeyi ngira ngo wabyishimira cyangwa igihugu ngo kibyishimire. Nijya itegeko rihari rihana umuntu ubwo ngubwo ni nuko nguko wenda mbivuzemo, ariko abana bacu ntibagerageze kugendana nuko ubuyobozi bushaka nuko igihugu cyacu cyifuza, kuko iyo umunyarwanda akoze akantu hirya baravuga ngo dore b'abanyarwanda bajya bavuga ko bafite umuco. Ubwo rero icyo gihe igihugu cyacu kikahatakariza amanota. Nayo mpamvu rero bagomba gukaza umurego bakagerageza kubwira abana bakajya bambara ibishoboka bikwiye bitari ukwambara kuriya uko yavutse rwose. Wowe nk'uyu arabaye ari umwana wawe uri ku mbuga nkoranyambaga gutya, nicyo kibazo numva mfitiye amatsiko. Ubaye uriya mwana w'umukobwa ari umwana wawe wabyaye agasohoka mu nzu yawe yambaye kuriya wenda utabibonye, ariko nimukaza kumubona ku mbuga nkoranyambaga, wabigenza gute? Wamwicaza hamwe ukamuhanura ukamubwira ko ibyo bintu akora atari byiza, bitamuhesheje icyubahiro, bidahaye igihugu cye agaciro n'icyubahiro, nabwo wamwirukana? None si ibya ikibazo ko ikiri gata namwirukana nkamushyira he? Katara mu kintu gato runaka turi kwirengagiza ingingo ivuga gutya,
ndabizo ari mukuru twese kuturuta uri n'umubyeyi wacu kera umuco nyarwanda mbere y'abakoloni uvuga ngo mbere ya 1959 ngo uvuga ngo usubize inyuma urumva akenshi abantu bambaraga imyenda ihisha imyanyibarukiro yabo yari amabere n'igitsina cyabo abo igitsina gabo cyangwa se igitsina gore nicyo kintu bahishaga urukumva ndabyumva kuki twumva ko umuntu wambaye aho bwikariso niyo boxer yishe umuco nyarwanda mujye aho twumva ko bakurikije umuco nyarwanda bo bajyaga hasi bakambara ubusa buriburi ari ibyo bice byo babigaragaza rero tandukanya iki gihe turimo n'icyo gihe iki gihe turimo hari imyenda emwe n'uwambara kuriya ntabwo aba yabuze umwenda yambara uhishe imyanya ye kuba kera barambaraga gutyo nta myenda yari iriho nta wabateriwe kubera ko nta myenda yari iriho nta n'uwabaga yawuguza ari muremure nk'uyu wanjye ngo awucemo kabiri oya icyo gihe nta myenda yari iriho abantu bose babaga bambaye kimwe icyo gihe ari agahuye ikinze mu gituza cyangwa se ku myanya ye ubwo rero ntago wabateri buye ntiwanabagaya icyo gihe nuko byari bimeze nuko byari byubakitse nta myenda yari iriho tukumva ko umuco nyarwanda ariko kugenda ukambara ibintu bikwiye umubiri wawe wose cyangwa se umuco nyarwanda ubwo ukurikiza indangagaciro nyarwanda n'urugero ntanzagaha indangagaciro nyarwanda hari ukuba ukurikiza wubahiriza ururimi rwawe n'urugero ikinyarwanda kivuga neza ucyandika neza icya kabiri ayo matu ushobora kuyabuganiza neza mu cyansi cyangwa se ukagukurikira ikintu icyo ari cyo cyose gikurikira icya gatatu niba uri umukobwa cyangwa se umunyarwanda kazi cyangwa se umunyarwanda imigenzo nyarwanda uyikurikiza ese ni gute umuco nyarwanda tubara mu myambarire gusa tukirengagiza ibindi bintu tukakwiye gukurikiza kugira ngo tubare umuco nyarwanda mu kwambara gusa kwambara rero buriya biri mu bintu naguha urugero igiseke iyo gipfundikiye ntushobora kumenya ikiri imbere gitera amatsiko nawe rero iyo wambaye niyo waba uri umunyabwenge niyo waba warize cyangwa utarize nta wabimenya ariko niyo umuntu akubonye wambaye kuriya hari aho akuganisha icyo rero nicyo abantu bakwiye kwirinda yes reka tugaruke muri sinema ya mama Nike wenda tunabwira n'abantu badukurikiranye mushobora kuduhamagara kuri telefone yacu iyo muri kubona kuri screen kugira ngo nimba ari ikibazo ufite wifuza kubaza mama Nike nimba uri n'umufana we nimba umukunda unanatubwire filimi waba waramukunzemo cyane iki ni ikiganiro The Vibe Show kuri Yongo TV turi kumwe na mama Nike mama Nike watangiye gukina filimi ryari nihe filime wahereyeho wenda ku buryo n'abanyarwanda bashobora kuba bayimenya nahereye ku mafilime bya byose ari yavugaga ku byabaye mu gihugu cyacu bya jenoside hakomeje zera filime nizo mwahereyeho abastari benshi nizo twahereyeho iriya n'indi buteka mutwe muri Kigali ngiye bigezweho kiragiye kuko buri muntu wese uwo ntumiye ahandi na warambwiye ati iyo filime nahereyeho yego indi filime natangiriyeho nyirizina mu kwinjira yari iyo kujya muri leta yo kwigisha ku bijyanye n'icyorezo cya sida sida muri kirajya yari yavuzaga ubuhuha yarakubita ariko usubuye yagiye abenshi bagitaga umushwiza ariko rero ubu ngubu hari akandi kantu njya mbona twakagombye kugarukaho cyane njya mbona ibyo byose abana bacu mushobora kuba muzi ko sida yaravugwaga mukagira ngo ubu ngubu hari aho yagiye ariko harimo abavuga ngo aho kugira ngo ndware kanseri narwara sida yarabuze tujye tuvugisha kuri rero yarabuze ntayikiriho ndavugira abanyarwanda bacu bakurikiye aha ngaha sida yabuze hehe ndavuga gakeye n'umuntu urumva aragiye akoze umubonano mpuzabitsina umukobwa umwe babiri batatu bane batanu kugeza ku icumi nta sida afite kandi ntabwo akoresha agakingirizo iya sida murambwira ngo irihe cyangwa sida ibyo ngibyo ntiwakwishinga ingendo y'undi ingendo y'undi iravuna aho niba yaragiye gutyo akagira amahirwe ntazamukaneyo iryo shyano
ntago yacogoye ahubwo iriho cyane urubyiruko rw'iyi minsi mama nike nkunga reka mbabwire ukuntu iriho cyane ubu umuntu ashobora kubyara umwana karinda nga nawe yarayivukanye ubwo abo bantu azagenda atwika kandi ntabimenye nimba yahuye n'indyo nziza nimba yanyweye neza nimba yaryamye oya n'imiti iriho igabanya ubundi emi aheruka kwipimisha ryari wa mugani njewe aheruka kwipimisha mu kwezi kwa gatanu njye buri gihe cyose wipimishiriza agasiki wari wakoze igihe cyose iyo uri umuntu ushaka kumenya uko ubuzima bwawe buhagaze ujya gukora icyo bita kwicekinga wubwawe nkuko inzu yawe uyisukura ndagenda buri gihe nkipimisha imivuduko y'amaraso nkamenya ngo mfite ibinure bingana gute nkipimisha ibiro nkareba ese ngeze ku kihe kigero siko se niko biba bimeze njye narinzi ko rero cyo ko ruranyumije uruwa mbere reka kwibwirana ariko buri munyarwanda wese si n'umukecuru wenyine bireba umunyarwanda aratahuruka aho uvuka agira byuka mu gitondo nimba wumva umubiri wawe utameze neza genda kwa muganga bagupime umenye ngo ubuzima bwanjye buhagaze gute ushobora kuba umuvuduko w'amaraso utabizi ushobora kuba waragiye no muri salo bakagukoresha imashini bakanagukata wowe uzi ko bari kugucunga niyo si dukaba wayikuriramo hari n'abantu bajya bajya mu tubari hari indwara zandura atari ngombwa ko umusore cyangwa umukobwa yaryamanye n'undi rero niyo mpamvu hano kuri Yongo TV n'ubundi tugomba no kujya tubashishikariza inzembe guca inzara kwiyogoshesha ibintu nk'ibyo twagize amahirwe turi kumwe na mama wacu reka tujye kuri Isaga iriho muri iyi minsi ya dore imbogo dore imvubu cyangwa se vava ndetse n'abana bagiye barayira se mama nika aramuzi byajya kundi aramuzi aramuzi social media ni ikintu ndeba ibiganiro byose ndabibona ibiganiro byo ukorana nabyo ndabikurikira turamwemera jihadi ndamwemera ibyo byose hari aho akubita abantu nkumva yabashegeje ukumvura umwana yakwigiye nkamusengerera ukamusengerera rero uri umwe mu bahanzi ariko ndashaka ko abantu baza no kuduhamagara by the way bakaza kutubaza mama nike ameze ate ufite ikibazo yumva ashaka kumubaza ufite n'icyifuzo afite turahari kandi duhari ku bwabo nibatubaze nabonye ufite na filimi yawe watangiye gukinisha abana bakina ariko nshaka kukwibariza mama nike uri umuhanzi ubu uyu munsi uri umuhanzi hari n'ikibazo kimaze iminsi kivuga ngo abahanzi bajya ku masiteji kuririmba ariko ntibabishyure hariho abantu iyo tuvuze abahanzi wenda bumva ko abahanzi niba ari abaririmba ba kirisizi bandi ariko nawe uri umwe mu bahanzi uri umukinnyi wa filime abahanzi bamaze iminsi bavuga ngo barashaka agaciro kabo rwose ntibakabaye umuntu yavunitse arundarunda ibihangano bye biryoshya bisigiriza warangiza ukajya kumuca amazi ukamujyana hariya ukamubwira ngo urataha gutyo nta gacuro basanzwe bafite nke turibaza ngo tujye dukomora usigaye dukomeye n'ingasire ubundi abahanzi rero basanzwe nta gacuro bafite nyine bakabanguye ni ibibazo bitatu ni ibibazo njyewe turaza kubivugaho abahanzi nibo babaye kurusha abandi bantu bose bamwe shobo bizi kabiri ako gacuro bavuga baharanira ntabwo rero basanzwe bafite cyangwa niba bisuzuguza kugira ngo agaciro kabo bagate banza usobanukirwe ngo agaciro ni iki banza gusobanukirwa agaciro ni iki mbere yuko niba bubahe baba batanze imbaraga zabo rwose urumva niba ikibazo kivuga ngo tujye tumira mumanike mu gitaramo cyacu tujye mumanike mu bantu mumanike dufite miliyoni ebyiri turashaka ko dukina muri filime yacu dukenera filime ahubwo njyewe rero nshaka miliyoni icumi urumva hari undi tuzabwira ngo dufite ibihumbi magana atanu kubera ko yaburaye yabuze amafaranga yo kwishyura inzu agataze yiruka ntabwo ari cyo turi kuvuga urashaka gufata icyo bita agaciro k'umuntu n'uko n'ubukene afite wowe uri kuvuga ngo miliyoni ebyiri uyu akazanga undi akaba yafata ibihumbi magana atanu ibyo bitandukanye no kuvuga ngo njye ndiha agaciro agaciro ni iki hari umuntu ushobora kuza gushaka mama nike uyu mubyeyi akavuga ati njyewe ndifuza kunyinira muri filime ndagwiza miliyoni ebyiri ubanza wumva icyo bita agaciro n'inzara ntabwo tuvuze yuko hari abantu muri iyo minsi wamara kuyumvikana ukayanyima maze gukora wareba inzara ufite ukavuga ngo mama nike miliyoni ebyiri nayo azivuze icyo se bayanyime reka nemere mbaga ya tanu reka tanu
ahubwo mamwa yumvikanye izo miliyoni ebyiri mwayumvikana wamara kumukorera igikorwa ntayaguhe uri kose twasigira iki ibyo byagi biterwa nuko hari abahanzi bane dukoresha urukumva tuzi ko bafite izina bakibona amafaranga y'intica n'ikize kubera ko bashonje none se bigatuma bose tubashyira mu gakanye abahanzi bari kuvuga ngo barashaka agaciro kabo kandi nawe urabishimangiye ati turashaka agaciro kabo muri rusange n'abahanzi bose uko bari ubona ari igiki gishobora kuba cyakorwa cyangwa icyambere ndi bukubaze ubona abahanzi agaciro mwambuwe ari akahe icyo ni kimwe icya kabiri ubona mwebwe abahanzi ari hehe mutagaragaza ka gaciro kanyu icyo ni icya kabiri icya gatatu hakorwa iki kugira ngo abahanzi muhabwe agaciro mukwiye dore rero icyakorwa kugira ngo buri muntu wakoreye undi wabiriye undi cyuya yego abashe kumwishyura nawe atahagende yishime bazajya bagirana amasezerano natubahiriza cya gikorwa ya masezerano bagiranye ayamuregesha icyo kizabica icyo nicyo cyitwa kuvuga ngo ngewe nicyo kizatuma amasezerano yanjye cyangwa agaciro kanjye batakica ehe none ni hehe bigaragara ko abahanzi babimye agaciro aho babi abatu mbese navuga ko abo babatumiye ngo babaririmbire aho babima agaciro baba babahaye uwo mwanya ariko bakawukoresha bakiyuha kuya barangiza bakababwira ngo ni mugende ejo tuzabisubiramo ejo bundi tuzabisubiramo ugasanga Amerika ntago azirikanye cyacyuya mugenzi we yabize amukorera akazi yarangiza akamubwira ngo ejo bundi ugasanga ukwezi kurashize ameza birashize reka tumeze nk'abari kugana kunoza kugasongera kibazo irimo kubabaza dushobora kubaza duti iki ngiki abahanzi se bashobora kubitesha agaciro ndatanga urugero rwumvikana mama niki nawe uri umubyeyi tuvuga urugero umuntu araje aturutse muri Nigeria tuguha igitaramo yakiremo urugero Kiss Daniel arajegeye Emmy ni umuhanzi uririmba dancehall aravuga ati Emmy rero nimfite miliyoni ebyiri urazifata hagahita haza undi muhanzi witwa Pionika kubera ko yaburaye ngira magana atanu ndayafata urikubyumva neza Emmy yabona ufite sitoki ati turabasa burya rero ndazifata nibintu uzi ko bisanzwe kuva nk'umuhanzi urabizi ko bisanzwe biba twakubaza uti abategura ibitaramo nibo bica agaciro k'abahanzi cyangwa se n'abahanzi bica agaciro kabo ubwabo ibi byose birashoboka byose bibaho umuntu ashobora nawe ubwe kwica isoko rya bagenzi be mama nike ikibazo ngewe nifitiye wenda tuve no kuri ibyo by'abahanzi kiragira kiti ko nike tutakimubona muri stimedi byagenze gute Nike araza vuba ntago ibyo byose mu mukino nakinnye humvikanye mvuga ko umwana wanjye yakabaye yakandwaza adahari yagiye gushaka ubuzima Tanzania ubwo aracyari Tanzania nyine yagiye guhaha ariko aza ko hari amakuru amwe n'amwe yagiye kuvuga ko hari abahanzi benshi cyangwa abo mukino na muri filime ya Stimedi bagiye bavamo nibongere kugaruka ariko wenda si byo byamuri twe turi kuvuga ngo by'abantu baharanira agaciro kabo siyo mpamvu wenda na buriya we yagiye oya hari aho nabisobanura kandi birumvikana Stimedi yazanye umugisha izanye umugisha nana abona umugabo ntabwo umugabo yari kujya kwipfumbata mu Bubiligi rero kandi afite uwo yashatse agomba kumupfumbata yagombaga kumugandukira sibyo wari baravuga igifaransa ikinyarwanda mvuze kirumvikana nana ntabwo yagombaga kureka umugabo ngo yipfumbate mu Bubiligi kandi Imana yaramumuhaye ari urubavu rwe yagombaga kugenda akamukurikira bakajya kubana nk'uko babyiyemeje yego aha nge ndibaza ko uyu munsi Stimedi ni filimi abantu benshi bakunze cyane kandi banitayo banareba ariko yinsirimu dore ko abantu bo mu cyaro batayiyumvamo abantu bo mu cyaro bavuga ko batayiyumvamo ahubwo ari filime yakora abantu bo mu mujyi ariko reka nkubwire hari umuntu wo mu cyaro ushobora kuza i Kigali agasanga barya filiti kandi filiti atayizi
none nsuze avuga ko abantu icyo kintu batakiri umuntu wo mugasarenda abantu batayikunda za rusumo abenshi ariko rero nkubwira aho hantu hose ibyaro mbijyamo kandi yo mbigiyemo mpita mbibona ukuntu filime bayireba estimate abantu baraza bakandamutsa bakanyishimira twarakubonye ejo ibiki nibiki erega abanyarwanda barasirimutse televiziyo ntaho zitari ntaho zitari televiziyo zirahari nyinshi cyane reka tujye mu karuhuko gato cyane turagarukana mama Nike tumubaza ibindi bibazo reka bajye twamamaze twamamarize abafatanyabikorwa turagaruka ndirimbo y'umuhanzi ishiba cyangwa se kizidane ari neza ahubwo nge ndibaza mama Nike natubwire indirimbo ashaka tuyishyiremo n'abantu bashaka kuza kuduhamagara mu kanya kugira ngo bagire ibyo babaza ndashaka ya brava ni marayika Imana ikomeze imufashe gukira imufashe umwana wanjye akire rwose uri umufana wa Bravani Bravani ndamufana kandi mane Imana imuzahure abari amworohereza mane ako karere murakaze harimo abantu bari bazi ko ari iyo ndirimbo ari indirimbo y'Imana reka tukarimo na mama Nike ubundi DJ tugatangira gashyiremo tugira gutya barinde bahana ariko nawe yaramwigeze ariko n'ubu wasanga afite marayika rwose ko ibintu byose hari icyo ushaka kumwibariza rero wa mani kuri social media simperutse kumva uko ameze mperuka kumva abantu biyitirira bamwitirira besikoroka amafaranga gusa amakuru ahari njyewe mfitiye gihamya nuko wenda n'abantu bakurikiranye yongwe TV uyu munsi arimo aragenda amera neza arimo aragenda amera neza kandi ndizera ko ibintu bizagenda neza hari indirimbo rero mama Nike yasabye ni nawe ugiye kuyita utangiriza ku buhanga bw'ibyuma turirimbira ako karirimbo tuzamukane nayo tukomeze namwe mwitegure kuduhamagara kuri telefone nawe mama Nike niwe wacu rwose ugiye mukuntu gutyo bikagenda twagiye tukinjira muri ameze neza ariko nari nabwiye abantu ngo baduhamagare kuri telefone yacu muri iki kiganiro ndabona batangiye guhamagara mama Nike witeguye gusubiza ibibazo by'abafana bawe abafana banjye ndabakunda barabizi ko icyo bambaza yes reka twitabe uyu nguyu ndabona ahise agenda reka dutegereze turebe ko hari buze n'abandi mama ni iyi ndirimbo kugira ngo uyijyemo ndabona reka twumve uko bimeze Yongo TV, alo? Alo. Yes. Ndiko wa kulitia. Yego, amazina ya witwa nde? Yewa jenu imana. Uherere yehe? Rwa magana, mrengi wa karengi. Hari ikibazo ufite wifuza kubaza mama Nike? Ndashaka kumubaza ate iyo mana burya yigize ryari. Aha, ati iyo mana wayigeze ryari, naraza kugisubiza cyane. Reka twakire n'undi. Alo Yongo TV alo Yego amazina witwa nde gira vuba Nitwa Yongo Kisa Yego niyo mukizo herereye he Ya merereye igasanze Uherereye igasanze ari ikibazo ufite cyo kubaza mama Nike mama Nike afite abana bangahe Mama Nike afite abana bangahe urashaka abenshi baba ari abakobwa cyangwa ari abahungu abose atubwira bya byiza nacyo arakubwira reka twitabe n'uyu wundi Yongo TV alo aka ndabona nabo aha reka twakire n'uyu nguyu mama ni ibibazo bari kukubaza urukumva ko ufite abafana benshi Yongo TV alo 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 nawe banza ashaka kwiyumva alo ni benshi wabanza ugasubiza uri ati mama Nike afite abana bangahe abana ni umunani ati iyo mpano yo gukina filimi wayumvishemo impano yo gukina filimi rero ntabwo nigeze nyiyumvamo nagiye akenshi mbibwirwa n'abandi bantu bati ufite impano y'umuntu akureba ukina abona ari ibintu bikurimo
niyo ureba niyo uvuga ni ibintu bikurimo ntago giye nigeze mbyiyumvamo ni kimwe nuko ntiyumvamo ko ndi umustari ni nk'ibyo byose kubera cyo utajya wiyumvamo ko uri umustari oya ni ibintu bisanzwe ibyo kumenyekana ahubwo mpora nsaba Imana ngo nzakomeze mbe urumuri rw'abanyarwanda rw'abankurikira hanyuma ne kuzaba ubayobye reka twumve n'uyu ngo TV allo wiwe ute uherereye amazina yawe allo wi turakumva cyane witwa nde amazina yawe nitwa Janvier merereye Nyanza yego Janvier hari ikibazo ufite ushaka kubaza mama Nike ushaka kubaza mama Nike akunda umuco nyarwanda umuco nyarwanda ndawukunda nkunda abanyarwanda mbese ni kitwa icyabyo cyose cy'abanyarwanda ndagikunda Imana izabimfashemo nkomeze mburu muri rw'urubyiruko rw'u Rwanda ne kubabera ikigusha n'igisitaza ngo mbayobye urakoze cyane reka twumve n'uyu wundi ego urakoze cyane reka twumve n'uyu Yongo TV allo allo mwiriwe neza mwiriwe uyu ndabona yahise agenda Emireka turi mu Yongo TV allo ni benshi baba bari guhamagara ariko mama ni ikibazo uyu muntu akubajije ati ukunda umuco nyarwanda ati nanjye ndawukunda ubona urubyiruko rw'uyu munsi turi kwitwara gute urubyiruko rw'ibi bihe turimo mugerageze kuzirikana umuco w'igihugu cyanyu ikindi kandi abana bacu birinde kwigana niba hasohotse umusore muri Amerika agenda yambaye inkweto zitambamye yambaye imamba tamwe muri make ubwo natwe uwacu arabyigana kugira ngo agende nka wa wundi reka dusigeho rubyiruko rw'u Rwanda musigeho uriya wenda yabyambaye yasaze cyangwa yabyambaye afite ibyo ashaka kugeraho rero kwigana tubireke dukore ibyo tubona biri ngombwa hari n'abagiye bandika message kuri nimero bari kubona kuri screen zabo ati nitwa Naomi ni iki wabwira umuntu ukunda gukina filimi ndetse no kuzandika ikintu nabwira umuntu ukunda kwandika filime no kuzikina namubwira ko yabigiramo imbaraga kuko ni umwuga wagutunga ukagutungira abawe uyu nawe yitwa Tesalama nitwa Avise ni wampaye indirimbo ya bwiza iki kiganiro hari ibindi biganiro bya bagenzi bacu byo gusabamo indirimbo ariko mu kanya indirimbo DJ nini naba yifite araza kwigwa ati andi yiwe undi yitwa Tesalama nitwa Avise ni mama Nike yaduhaye nimero ye ya telefone turamukunda cyane yarishakira nimero ya telefone yawe uwo ngo ushaka nimero yanjye agende kuri channel yitwa Nguhanure TV ibyo byose nimero yanjye ayishaka akayibona ndati mwiriwe neza cyane ndabasuhuza ni mudusuhirize mama Nike turamukunda uyuwe nta nubwo yivuze amazina menshi nizere ko rero abantu bakomeje kuryoherwa na mama Nike mama ni igiki wabwira abantu bagukurikira uyu munsi ikintu nabwira abadukurikiranye abakurikiye Yongo TV rwose banyarwanda rubyiruko rwacu turabakunda turababyeyi banyu mwikunde kuruta uko undi muntu yabakunda muharanire gukora cyane muharanire gutera imbere mwe kujya mwirinda mbese ikintu cya mbere mwakwirinda kwigana
umwe kwigana iby'ahandi nyine n'iby'ahandi ushobora kwigana cyangwa ugakopera ariko ari umuco mwiza ukopera ariko ibintu bitaguhaye agaciro bidahesheje umuco igihugu cyacu mukabyihorera kuko ntacyo byatugeza ahubwo nibiza kutwangiza tukamera nkaho twanyoye droge nkaho twanyoye droge mama ni ntago twabona uko tugushimira ntago twabona uko tukubwira nko muri Yongo TV timu yacu twese ariko ikibazo cy'amatsiko cyanyuma ni ibibazo bibiri ubundi na pione kanawe nimba afite ibyo aribuze kukubaza nibyo mu buzima busanzwe uyu munsi mukurambagiza abasore n'inkumi uyu munsi muraza tugahura tukaganira kuri telefone nkaba naguhamagara nawe ukampamagara ukanyandikira ka message mu gihe cyawe umutware wawe mu kugutereta ntibyamugoye cyangwa yifashishije iki kugira ngo agutsinde uya ni byiza gusubiza umuntu inyuma mukanibuka mukahita munibuka n'ibintu bya kera uko byabaga bimeze kera ukuntu byari bimeze umuntu yaragukundaga akashaka umuranga uhuza iyo miryango yombi ikindi yashaka kukwandikira akakohereza kuri paruwasi abantu waba utagiye gusenga icyo gihe akaba ari kagashyikira ku muntu w'iwanyu uturanye n'iwanyu kakakugeraho ku nshuti yanjye nkunda kandi nkumbuye uraho neza ni amahoro niyo nteruro nuko yateruro najyaga mu mubyeyi mukabyereka ababyeyi yewe we cyangwa se mutsinge mugatsindagira urukundo inzoga usibye ko nagize amahirwe yuko ntazinywa rero n'abafanta bagafatana urunara ariko ntabwo umuntu w'umubyeyi w'igitsina gore yanyweraga inzoga habona mu kabari abagabo nibo bajyagayo ariko ababyeyi yaragendaga kakagura ikikubwira ko umubyeyi yabaga aguza akayoga akamanukanye yifubikaga umwenda yamara kwifubika umwenda yabuze icyo gihe yabaga yabuze uwo atuma yagatwaraga gutya ariko n'ejo bundi muri za 80 fanta kigura 15 na rimwe 82 nibuka ko umuntu yagiraga gutya akazana yifubitse umwenda yahishe ko ayiguze kandi ayijyanye iwe mu rugo hari bavuze ngo kuba abakobwa baratangiye kurya ihene ibintu byatumye ubushega bwiyongera oya nyabusa ako gahene nako kararyoha igihe kera habagaho mwumvise ko karyoha kandi katararibwaga ubwo mutangira kubushyiraho kandi bwari ubw'abagabo gusa yes rero reka mama Nike tumushimire reka tuvuge ngo wakoze kwitabira reka twamaze iki kintu mbere ko tumusezera iki tumwe gusa mwatumwe atubwire uyu vavadori imbogo mwamubonaga mumubona mute muri sosiyete nyarwanda cyangwa se muri shopu nyarwanda muri minsi igezemo ubu nawe wasanga umwene dore imbogo nta munyarwanda ntemera jyewe nawe ako karirimbo wigeze ukaririmbaho dore imbogo dore imvubu dore impara ariko akunda n'ihene ariko ntabwo yigeze aririmba sinabihene ariko akura mwana igihe icyo namukundiye ibye byose agusha mu korora ibye byose agusha mu gukora igikorwa cyamuteza imbere ejo hazaza ntabwo ashaka ibintu by'ako kanya ikibazo bavuga ngo yatandukanye manager we ngo amuziza yuko ngo bagabanaga amafaranga cyangwa se ukayikora erega biriya ndabisoma byose social media ndabyuka nkakora ibyo nkora niba ntari bujyemo mu kandi kazi nkasoma ye nkasoma amakuru ya hehe na hehe dore imbogo rwose buri munsi n'uyu munsi mu gitondo nasomye dore imbogo rero ni umukobwa ubona ugifite ubunyarwanda kazi ntago aravanaho twe kujya tumenya gutera ntarakuzaho umwana wanjye dore imbogo ntago uravanaho narabibonye uracyari umukobwa gusa uramenye ntuzagire wabonyera ko batangiye kumusega twa tuntu tw'abantu b'abanyamugi ariko biriya bintu ntabwo ari sawa kuri tatu ntari sawa akira uvuga akaba yagiye kuvuga tw'umutuku ejo bundi nabonye bamusize ibyo bintu warabibonye mbona yabaye mubi mbona ntabwo ari ariko ubundi yaje afite natirere rwose mbona
mbambona ari umwana mwiza cyane. Yes, ati mbambona ari umwana mwiza. Mama Nike, reka ngushimire, ndabona ni minota n'amasaha gatwemera ko twaganira. Reka ngushimire kandi nizere yuko abanyarwanda bagende barebe filimi zawe ukora ndetse kandi banagushyigikire natwe umunsi ku munsi uzadukeneraho. Tuzakwitaba, nizere ko undi munsi tuzagukenera nabwo uzatwitaba. Niba ushaka buri kimweru mujye mumpamagara, ndahari ndahari nko gutanga umusanzu nk'umunyarwandakazi. Yitwa Meba, aherereye mu karere ka Musanze. Urabwiye mbabwire ngo mugubwe neza, nimukenera amata ngo muzajye Musanze kuyafata. Urakoze cyane. Amata ariko uyu mwana nawe aratumurangije, uza amata. Nshatse ni Musanze nagiye nkicara nkayanywa nkanka namara guhaga nkataha. Yes, Mama Nike, rero wakoze, reka dusabe kubanga bw'ibyuma badushyiriremo twamamazeho gato cyane. Tunamuherekeze cyangwa Pionika amuherekeze. Cyangwa se akubwo ko nkunda matera ya Rwanda Form. Urayamamaje. Baya ngo ndayikunda. Uzi irambitseho agasaya. Mishuka waguwe neza. Bose twirukana. Yes, reka. Mama Nike, urakoze cyane, reka dusabe kubanga bw'ibyuma twamamaze. Ese nibyo? Muragakuramo? Amaze gutambuka. Kandi karimo katambuka. Katambuka. Rero Imana ikomeze kumurinda cyane. Reka dusabe kubanga bw'ibyuma badushyiriremo indirimbo imuherekeza. Hari indirimbo muri no bisi ndigukunda y'Imana. Ivuga ngo reka ndatimana. Ya Joshi Shimwe. Indirimbo ya Joshi rero nimba kubanga bw'ibyuma. Bari buyibone. Imana ihimbazwe, ishimwe cyane, ngere mu rugo amahoro. Kuko nageze aha amahoro. Imana ingeze mu rugo amahoro. Yes, Imana mwakoze cyane, reka badushyiriremo twamamaze ndetse n'indirimbo nabasabye. Ubundi turaza kugaruka mu kanya dufite amakuru menshi cyane. Reka tumerekeze.